Ubwo mba ndazamutse gake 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 gake. Ku manywa gihango ngiye kubona mbona inkwangu iracitse mu buzamuke ndi gucamo, ngiye kubona mbona amabuye garatombotse ari menshi gashaka kungwaho, ndirukanka. Usiga amabuye se? Ngiye hirya mu kabandi ngo rwego mu mureba bari kwirukanka, ntakibirutse nimureba inyuma zanje amabuye gankurikiye, mwokanyagwa reba inkwangu icika ku manywa gihango. Ari ibintu bitangaje. Yaragukurikiye se abantu bakabona, cyangwa nawe byo ni ibyawe? Narirukanse ku manywa nyaruhanga, izuba rishanyaraza umusozi, mbonagura ku manywa nta nijoro. Uzi ko inkwangu ucibwaga n'imvura cyangwa se igacikwa kubera hari amazi? Ku manywa nyaruhanga umusozi mbonagura. Aujourd'hui aussi, c'est un autre Igenda iguhumagira, sibonwaga n'amabuye. Ariko kuva ku ibitare binini akubwira wenda niyo niruka amatambike, nasubiye inyuma ndi kwirukanka. Ese kubera icyo utirutse amatambike ngo bireke? Ahubwo ni uzi urugendo nirutse ni nko kuva hano ukagera iyo, kandi ubwo rw'amasaha sibonwaga n'amabuye. Ari kureba inyuma hirya no hino kwirukanka pe, yavuga nti wa muguru wakwirukanka cyane kuko ndi kubona ngiye kwicwa. Kwiruka pe, ndakutura. Aho nicaye rwose narahumagira ngo narahumagira, rero ubu ngubu nari mpfuye, ndarokotse bigenda gutya, urakumva? Simaze kwicara gutya ngo ndi kuruhuka, ndi kuruhuka. Oh, nahise nsinzira maze imvura iranyagira we. Imvura ikunyagira aho wasinziriye? Maze mu gukanguka, oh, go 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 go, nsanga ndatose, ariko pe sinzi ubonye ku mwaka kurangira.